Ese wowe wabaye iki wandetse? Umva mubwire, sinakubwiye utangiye kunyihinduka. Ndagusaba ukanyima kandi njye na Imana yanjye, muziki. Njya kukubohora, ntabwo nari nakubwiye ko tugomba kubana muri uru rugo nk'umugore n'umugabo. Ubu se maze ibyumweru bingahe? Uyu munsi ugomba kumpira ijoro. Ese Imana yanjye, njyewe Ushaka ko nongera nkakuzirika? Nyine. Nongere nkubohe? Nibyo ukeneye? Ngenda ukumva utabizanamo amahane nyamara. None se ubu urabona njyewe aho nakwiye kurakara ari hehe? Ibyumweru 2 birashize, nta kintu urampimira, nta n'ikintu uramenyera. None ubwo wahindukiye hehe? Wahindukiye hehe? Wahindukiye hehe ku buryo njyewe mara ibyumweru 2 nta kintu urampimira habe na mba? Cyangwa ukeneye ngo nkusubize mu cyumba? Ati inzara, uziribuka inzara yari iriyo? Uribuka inzara uburyo yari yarakunambishije isura, yarahobanye, mbona ntazi urama cyangwa ntabwo naje nabyemeje? Urama ntaguma, ariko impuhwe iki? Wajyanye ibintu gake gakeya. Gake gake, gake gake iki? Gira icyo umpimira nanjye. Ese Ntuzi. nta nubwo ubona? Gusa urabona, reba wagarutsemo neza. Reba ukuntu wari isura yarahindutse, yarabaye nk'inifomo za kake, ubona utamenya ibyo ari byo. Ubwo niwe ukeneye gusubira. Nyine. Nibwo utangiye kumwenyura. Nta kuntu basi atari uno munsi? Oya, uyu munsi njye nibyo nshaka, apana kumbwira Se ngo wambabariye, ubundi wowe wajya ugenza ibintu So gake. Sinangiye kugenda gahoro, none umva urongeye urahindukiye ngo Pfukame se basi. Uyu munsi nshaka ko akantu kava neza, sibyo? Kunyegera si ngwino. Se wanjye, ubundi njye Utangiye ya marira yawe, ubwo uratangiye, utangiye ibiki? Ngwino, ariko ngwino n'ubundi. Ese Ndabizi hano wanjye hano mu rugo se ugira ngo abandi baryamye, natwe ngwino tujye kwiranja. Ariko se ubwo hagize nk'umuntu udufata koko, wajya ugenza ibintu gake. None se ubu ngiye sincunze baryamye, akaba aribwo Ejo kugira ngo ejo tugire mabuja yumvisha avuga ngo azajya mu ntara, sibyo? Ibintu byo mu ntara umbeshyabeshya. Ndakora do. Wambabariye ko Rudori. Oya. Do rudori aka aka umere neza. Ko ndi no mu minsi yanjye, wangiriye impuhwe ko Uzi noneho mfite n'amafaranga, ndaguha amafaranga. Nta mafaranga njye nshaka, nzaguha basi ntuve mu bintu byanjye. Basi ndagukorera buri kintu kimwe cyose. Wanditse ubundi Ngwino. Mana Ako we! ngwino. Wanditse ubundi None se mpamagare reba mama. Reba, urabona ntamerewe nabi? Wankijije umusonga nanjye nkagoreza ibyo ukeneye byose Mana, ukagira nawe mahoro ubu nsaba buri munsi, buri munsi. Wambabariye, wanditse. Kandi niwo utuma ndakara. Ngwino ariko, ngwino ariko. Wanyumvishe se? Ntabwo bikunda. Ibiki bidakunda se? Ntabwo bikunda. Saba noneho reka nzane umugozi nongere ngo hambire. Nariba, ariko njye ntabwo bikunda. Nibyo ukeneye? Wanditse. Nibyo ukeneye wowe? Nibyo ukeneye? Reka nze nkujyane noneho. Nyine ndekura, ndekura cyangwa Umva, umva, umva. Ngaho basi reka tugenze gakeya. Reba, nawe shyira mukuru ari wowe. Nshyira mukuri mu kitse, ubwo ni igiki kirimo? Reba imbeho, reba imbeho mfite. Reba akayaga kari kunyengera kagenda kagaruka. Aka kayaga tukabyaje umusaruro, tukabiprofita. Reka noneho tugende mu nzu twiryamire. Ndabikora gake gake, gake gake. Humura, ntabwo nongera kukubaza nk'imwe bya kera. Ndabijyana gake gake kandi ibintu bimere neza, sibyo? Wigira ubwoba. Ariko nawe ibintu byo kwirirwa usakuza utabaza wagira ngo nkuteye icyuma. Kamwikorera noneho agaho ukuntu ntabwo biri bukunde, kora icyo ushaka. None se none se n'ejo ntibizakunda? Ngaha basi nimba basi bwarimo siko mbabaje. Ngayihangane, subizi ko ngukunda se? Subizi ko ngukunda? Nimba unkunda, ngambabarira. Ariko ubwo ninkureka ejo mu gitondo ndakuzindukira mfa kugeza saa 6 z'ijoro. Gusa Ni ubundi umunsi w'ejo. wabuze abantu, ubundi bandi wajya kugwa utanguye. Ko mukunda reka njyewe, ubundi njyewe ni uko igihe cyawe kiba kitaragera cy'imyaka. Nakakugiza umugore tukabana. Nawe urabizi ko igihe kitaragera. Niyo mpamvu nanjye mba ndi kubijyana gake gake, imyaka 2 isigaye nanjye kugira ngo mbipororonje, ariko simbe mbereye aho pororonje igende ifate ntera. Rero umeneho amazi cyangwa ushaka ukundi kuntu ubigenza. Wenda uyu munsi reka nihangane, ariko ejo nibura nizere ko uzanshimisha. Okay, ndagukunda basi, sibyo? Bye. Ese uyigenje ku Mana yanjye sha. Umaze kumena ibirahure bingahe? 2 mu minsi 2 umaze hano, bivuge ko umunsi umwe umena ikirahure kimwe. Biriya birahure hari ibyo wigeze ungurira? Banza ubwire, ureke kumbwira ngo ni ukuri kw'Imana. Hari ibyo waguze? Ibirahure byanjye ndabibona gute? Ese urareba ukabona ko ngenda nkicara ngewe mama Manzi nkicara ngatuza uri kumenera ibirahure byanjye? Ishyura ibirahure byanjye nta bindi. Ubu guhera none ikirahure kimwe ndajya nkigukata ukwezi kumwe n'ikindi ngo kasibe. Si ibintu byose uzaza uvuga mabuja wambabariye, mabuja wambabariye, buri munsi uvuga mabuja wambabariye, nta soni. None ninkubabarira amafaranga yanjye naguze ibirahure nyahombe. Nguki accident uyobewe kibera mu muhanda, kandi accident uyobewe kibera mu muhanda nicyo byambaza kukubaza. Accident uyobewe ahantu iba mu rugo rwanjye, accident irahaba. Njyewe nzasobanurire kugira ngo ubibone. Nta soni, ni accident ubwo nyine uri no kubiturika ukavuga ngo ni accident, nta n'isoni. Ese ubundi uzakomeza unteshe umutwe kuzageza ryari wa gakobwa we? Wamviriye mu rugo ukagenda. Mbabarira. Hanyuma ibirahure byanjye ninkubabarira bigenda ute? Subizana, ni wowe ndimo ndabaza njyewe ubwanjye. Ibirahure byanjye ninkubabarira biragenda gute? Ubundi ayo maso yawe bari hehe n'intoki zawe ziba ziri hehe kugira umene ikirahure cyane? Amasahani warayamaze, ndatambuka amadongo yanjye ukayamena, ugeze ku matasi warayamenye, ibirahure by'amazi nta kirahure mu nzu nyigira kubera wo uri umwana wo kudashobora gukoresha amazi, nta soni. Ubu njyewe shatse hano nahitana nakwica, nanarangiza reka kurangiza, nta soni. Kundi wasambabariye ukampereza amahoro ukamvira mu rugo rwanjye, wambabariye ukampereza amahoro bwa rimwe ukansohokera mu rugo rwanjye ukagenda, nkumva ko wandaye washaka ukagenda ukagwa ku gasozi, urugo rwanjye urushakamo iki? Ubundi ni iki cyakugaruye? Ubu nta misiyo ufite mu rugo rwanjye? Mbwiza ukurikira vuba vuba narana. Gira vuba vuba, nta misiyo ufite hano muri uru rugo rwanjye. Mbwira se gira bwangu, nta misiyo. Ndavuze ngo nta misiyo ufite hano muri uru rugo rwanjye. Mbwira cyangwa nzanakwica. Mba numva nakurangiza agafata n'igihe ubwanjye nkanakwica, narangiza nkajya kukwirega wanjije. Muzameza kwangiza ibintu by'abandi bantu. Ibirahure byanjye urabyishyura cyangwa ntabwo byishyura? Ibirahure byanjye urabyishyura. Subiza wa mushenzi we. Mwiriwe. Va mu maso ugize bwangu, va mu maso. Mwiriwe neza. Yego. Mwihangane nyine kubinjira gutyo bira muvanga, ariko se ni ibi bibera mu rugo rwanyu? Birakureba. We birakureba. Nise muri uru rugo ko mbonye uri mwibagiro wallahi. Ewe kawe icyazi ndagaze. Uragenzwa n'iki hano? Nicyo kibazo cya mbere nkubaza nawe. Mère, urabona nyine igihe nari nje kwirebera Manzi, hari boro tuba duciringa n'iki nyine kugira ngo- Manzi? Hari boro tuba turi guciringa, nari nje kumureba ngo tuzuzuze, nuko nsanze nyine hano habereye ibagiro, wallahi nubwo nsanze naze. Manzi umwana wanjye? Yani si umujene wawe se? Si umuzi Manzi, ko numva uri kumwibazaho? Mupanga iki? Ahubwo se Nicyo arahari? Nicyo upanga n'umwana wanjye? Ni boro nari nje kumurabura gusa Boro ijyanye n'icyayo? Maboro ni amaboro nyabake? Si wowe unyigishiriza umwana ububandi? Nta bintu by'ububandi, mère. Abana bo kwa mère twagira ibintu by'ububandi? Nta bintu birenze nyine, ni stuff nari nje kumurabura Ubundi kugira ni ngo- gute umusore nkawe utinyuka gufata imisatsi yawe ukayifata, bakayikaraga, bakayishyiramo ibisuko? Izi ngizi? Atari umusore w'ikirara, atari umusore wiri kunywa amatabi, atari umusore wiri kunywa urumogi. Mfira mère, ndagazwa ibingo by'ibimogi. Ibyo ni ibiki uri kuvuga? Izi ngizi ni swagger za danger. Ni ukumuha umujene w'i Kigali udafite swagger nk'izi ngizi nta kintu aba ariwe. Ni ukuvuga ngo njyewe nari nje kwirebera uriya murara Noneho wawe. ukeneye kuza kuzigisha umwana wanjye? Njyewe nari nje Manzi. kwirebera uriya murara wawe kugira ngo njyewe murabure stuff Inde? zanjye, mpite nikomeza. Umurara wande? Oya. Ninde wakubwiye ko ngira umurara hano muri uru rugo? Ni Manzi nyine, njyewe nari nje kureba. Kabiri, gatatu, mubone warenze. Ni se mère, Manzi? Gira vuba vuba nawe, ndatora urukweto, mvira mu rugo rwanjye, ntabwo nakwica nkakwirega. Niyo Kabiri, wabwira gatatu. Manzi agahagarara hariya nkamurabura. Ndavuze ngo mvira mu rugo. Mère nyine, utaza gutuma Manzi Genda! akomeza Genda, genda, genda. Stuff tuba turi gupanga ni staff Ninde se zunguka kandi iyo cyane. ngiyo? Ninde wakubwiye ko Manzi umuhungu wanjye akorana n'ibirara nkamwe? Mère, nari buze kumundaburira ati wa muniga yaje kumureba aramubura cye. Ndakubwiye ngo va mu maso, gatsindwa, va mu maso, gatsindwa. Wantuze, urabona aka gahumbura nako kaje kakizanye ngo ibiki n'ibiki. Ariko Manzi, ukuntu usigaye warabyimbije urutwe kubera uriya muhungu musigaye Utwo rw'iki, bro, kangwiza ukuri, hari igihe uzavuga amagambo menshi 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 cyane ukimena inda. Oya, reka mubwire, Manzi. Reka nkubwire, reka Reba nkubwire ikintu. Reba uriya muhungu mugendana, urabona nk'uriya muntu yakugeza kuki? Reba atangiye kunywesha ibimogi, reba isura irahindutse, dore ibitsitsino byabaye umukara. Sure, yabaye umukara. Ako Manzi, Ako wagiye unyumva ko ndi nyokorome. Ako reka, hari amagambo uvuga nawe ukumva sinzi ukuntu utekereza. Impamvu nkoresha iryo jambo utagira ngo ni ukumusuzugura. Gusa mu by'ukuri nawe mu bintu ujya kuvuga jya ugerageza utekereze cyane. Njye ibintu mfashe umwanya wo kuza kukwicaza ahangaha nabitekerejeho, urumva ko njyewe ari igihe bimbyimbiramo nkashaka no kubwira mama wawe ko usigaye ugendana n'abantu b'indara barangiye. Ubu nawe ejo ndaje mbone wakaraze, dore imisatsi Broski, reka nkubwire, sibyo? Reka nkoreshe ubwo buryo ushobora kuba utanyumvishije. Hari igihe uvuga amagambo yakunda kubaha, urabizi, ariko hari igihe ukoresha amagambo nawe navuga ko ushobora kuba utatekereje. Ibyo bintu urabizi, tuzanyeho ibintu byinshi cyane, byinshi. Niyo mpamvu nyine Byinshi. wahindutse se, ubundi uriya muhungu ukamureka. Mpinduka mu buhe buryo? Hinduka umureke. Ejo bundi reba nagusanze uri ku gipangu uri kunywa itabi, abantu bose bo mu muhanda, urumva abari gucaho, abagenzi, abahisi, bavuge ngo uru rugo umwana wawe yabaye umunywa rumogi, yabaye iki? Usube ejo bagufunze. Reka nkubwize Jya utekereza ko bagufata bakakujyana iwawe. Ibyo byose mba nabitekereje mbere y'uko ibyo boro bitekereza. Ubona uri mukuru mbese? Oya, ntabwo mba ndi mukuru, ahubwo wowe ujya utekereza ko uri mukuru. Wowe rero ikintu wowe ugomba gutekereza, ugomba gutekereza yuko njyewe dufitanye amabanga menshi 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 cyane urugo rutanazi. Reba hano yicereye, wala umva se man, kutandabuye bigeze hariya, bro. Bigenze bite se kandi? Reka swinjinge. None se ko wavuye hano mbona watsabye, waberewe, bigenze bite? Ndikaraze njya kureba wa murara wanjye Manzi. None uriya mumeri weho ubu namuvuga utamuzi, njye reka mukubwire, ninjye umubonye ndagaswingingera abameri bameze nk'amadayimoni, bro. Uwo niwe rero nashakaga kubona. Mwese man, uriya mumera umeze kuriya niwe ubyara uriya mujene w'iniga man kuri. None uriya mujene w'iniga ntabwo uramubona. Nawe ni kuriya. Ariko rero hari izo ujya undapira nkumva n'ubu. Njye ntabwo iriya niga ndayizi Ejo man. bundi rero nabikubwiye, urambwa ngo uwo muntu ntabwo abaho. Oya. None uriboneye. Reka nkubwize ukuri, Manzi ndamuzi. None se Kumva? bigenze bite? Manzi ndamuzi, ni umujene w'iniga man, ntabwo yamvamo nka bidayimoni nka nyina, kuko uriya mugore njye niboneye, bro, mbega umugore! Abana bo mu bakire barasetse. Inirila. None se uwo muntu bigenze bite nyine, uwo Reka mugore? ngutere story. Njye ndazamutse njya kureba iniga yahise, kubera ntabwo njya ninjira muri ariya mapangu yabo. Ndabyumva. Umuniga rero twaraganiye kuri phone, arambwira ati: "Jye home naribi nihoro, ngiye wakinjira home ukaza ukandabura, dufitanye gahunda." Bana sincomotse mu kanya, ndagenda ndi kuzamuka utu escalier Wongeraho ko wari tw'iwabo. wanatsabye. Oya, ibyo byo ni ibya buri munsi. Ndi kuzamuka utu escalier tw'iwabo, numva urusaku mu gikari. Ndavuga ati: "Okay, sinajya gukomanga mu gikari, ni ku irembo ndi kumva abantu mu gikari." Nkigenda gutya mbona ni mwibagiro, bro. Ntubwire ko umukobwa bamukubise. Mwibagiro, kariya kana kitwa umukobwa. Uriya kwita amakobwa. Ka kandi nakubazaga k'inzobe, noneho yagafataga agapfukamisha, akaba arashoza Pa! Akongera samushose hariya, akongera akagarura, agakurira ku ivi. Njye nkibibona Rero naje. nanjye iyo mfashe ni kuriya bikora. Wowe ariko ubundi umwana w'umuntu azi gufatiraho gute? Ese niga itarakubyaye, nako umumera utarakubyaye man, wowe ukora hano mu rugo, wagiye kureba umuntu wawe tu, ese gute umumera imani w'ahandi yaza kuzi gufatira? Man, nawe uri idage, nawe uri idage, bro. Ukakuniga gutya nuko nyine Nawe uri tutajyanayo ngo urebe ko natakuniga. Njyewe reba ukuntu yari imana yari no kuniga njye, none sinanakubeshya. So dufitanye amabanga menshi ashoboka, ku buryo aka kanya tutakabaza utwo tuntu tw'ido n'ido n'ido n'ido. Ushaka kundaguza, ushaka kumbwiza ubuntu bw'ubugori, igihe utashaka kumva, reka nkoreshe ijambo kuko ushaka ushatse kutiyubaha niko nabikoresha. Ariko Manzi, So, uriya wajya ko ugenda ndakubaha, gake. ndagukunda mu buryo rero ushobora kuza kungiramo inama na wayobye, ntabwo ari uburyo ushobora wakabukoresha. So tugendanemo gake, twubahane. Mu gihe utari kumva inama yanjye, ubu inama y'uriya muhungu mugendana w'imisatsi y'inweri, Ako kankubaza. buriya niwe wakugira inama nzima? Sindi umwana kuri wowe? Yego. Undusha ubwenge. Ese ubwenge ufite nibwo gufata umukobwa nk'uriya wo mu rugo mutanangana ugafata ku ngufu? Ariko se Manzi, Nose niba sorry, harabayeho sorry, sorry, gucikwa, sorry, sorry, gucikwa niba iki? impamvu ya buri gihe Sorry, buri gihe. gucikwa iki? Kuki utafashe umukobwa mungana ukamuzana mu rugo, ukamutwereka, ugakora ubukwe, ukajya umuryango w'abandi bantu mungana, utajya kwirirwa werekwa muri za karyasi z'abandi, ugenda ufata ku ngufu, bo ufata wowe bomura nk'umuntu udafite ubwenge? Ariko Manzi, Oya, tugende ni gake. Kuba nywa itabi, kuba njya muri biriya bintu na biriya n'ibindi n'ibindi utanazi, ntabwo ari gutyo bakamugiramo inama, kuko dufitanye amabanga menshi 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 n'uwo muryango wacu utazi. Nkibona aho haboro, nkibona ukuntu bari kumugira. Wakunyereka Kubyumva. umuntu nemera w'iniga ari kwirukanka. Nabonye amadayimoni menshi, ariko iriya yirandenze. Naravuga Nkibona ngo ukuntu ni umukara. Nkibona ukuntu bari kumugira uriya mwana, bamukubita, bamunyuza hirya, bamumenaho amazi, bagarura ahandi, inshi z'amatama. Wumvaga ari kuvuga ko akoze? No, nigeze kumva bari kuvuga ntibanga ari ibiki yamennye. Njye nageze numva bavuga ngo sinzi ngo ibintu yamennye. Noneho umugore aba arambonye. Sasa wagira ngo intambara ya gatatu y'isi yari itangiye bundi bushya. Aba arambonye ndi kujya gute, ndi kumuhengereza, hanyuma nigize iniga, nambwira ati: "Noneho niki? Ngiye nari nje kwirebera iniga yanjye tu." Wamubwiraga ngo iniga gutya? Ngende umuraye ko Agira umutima njye ndi kumubwira ukomeye. ati: Njye mbwira wa mujene wawe, njye murabure staff tuba turi gupanga n'iki, murabure kugira atazandaburiza iriya niga nayo ijya igira gutya ikagotwa." Umumera akambwira ati: "Ibintu uri kuvuga nubwo ndi kubyumva, ibintu uri kuvuga ni ibiki?" Akambwira ngo: "Man, ibaze swagga zanjye yazise ngo ibisatsi bikaraze." Ndagasikringi ngo man, ngo uhe ngo umurara nkawe. Oya, ntabwo yavugaga umurara, yavuga ngo umuhungu nkawe ngo wakaraze ngo imisatsi, ngo urashaka ngo kungirira umwana ngo ikirara, ngo urashaka ngo kungirira umwana ngo imbobo. Amazi Ntabwo ati- akumenye yose ahubwo. Ehehe, nari kumwica hoho, ntabwo yari kubitinyuka. Ntabwo ati: "Njyewe nari kwirebera umurara wawe kugira ngo murabure staff twari dufitanye gahunda n'iki." Mana, umugore aransohoye. Yagusohoye neza sha, wongera amahirwe yo kubaha wenda kuri n'umwana w'ubakiriho. Oya, umugore yikojeje hirya agiye kuzana amazi, niba yari amariki, niba ari igihe ngo ameneho amazi ashyushye, Uhita mba ukareba. mvuyemo nk'umurara, mba ndakarenze, mba ndagurutse, ariko Agize Imana. Ariko reka nkubaze, uriya mwana ni kuri yabayeho? Ni kuri yabayeho, nawe ni kuri uzabaho rero, ntabwo usanga wicaye muri Endese. Njye ndi umurara ariko barabizi man bro, njye namurabura biri seri. Niriya nigga yiwe nzamuvuga ati man, niba ari ukukuza kureba iwanyu mere wakitwara kuriya, njye nzamurabura n'iki, uri kumva? Narakubwiye ngo naragiye araniga. Sinundi kwibaza umuntu akuniga atarakubyaye ukabyemera gute nawe ko ari aho ngaho mbera umubabyloni? Nyine reka nkubwire wowe. Aho wari wabibona ibyo bistafu? Wowe umuntu uniga nkawe wambaye gutyo kuri uwo mwifungo, wirukanyijwe n'iki? Wirukanse ubaye iki? Oya, njye buriya nuko Oya, nari nanze tujye. kumurabura, njye nari nanze kumurabura n'iki, ni umuntu w'umumeri kandi umumeri Reba ubyaye ariko umuntu w'iniga yanjye. Reba ariko kwikaragaho kwa kundi yikaraga. Njye yikaraze noneho ndamukwama kubera yabyaye umujene w'iniga yanjye, ndavuga ngo ntabwo najya kuraburiza umumeri kandi yarabyaye umujene w'inshuti yanjye. Uvuga ko Ariko ari buriya njye nzabanza ndabure Manzi tu, njye nzabanza ndabure Manzi, mubwire ati Manzi, mubwire ati njye ningaruka iwanyu mbere wawe akanza sababu nkazira nzamurabura tu. Wa mugore ntabwo umuzi. Ariko ndumiwe gusa man. Niba uri Ni inshuti y'uriya mwana, niba uri inshuti y'uriya mwana, mugire inama umenye icyo gukora tu, icyo nicyo kintu Amenye icyo nakura. gukora se arakora iki? Reka nikomereze. Nawe uzayingire nyimugire. Oya, uzamurabure man, kuko biriya biboro birarenze tu. Kanyana kwirira ndumvise itari nteye inzara. None se wahindutse ukareka ibintu by'itabi ko aribyo ndi kukubwira? Wakubona indeshyo yawe n'uburyo uri kungira inama, wagira ngo wowe ufite ubwenge bwinshi buri hejuru cyane. Ahubwo ugerageze uburyo ki turi butume mwubahuka gake gake, tugendere mu gake gake. Ariko uzi ko bambwiye ko abantu banywa itabi bajya bafunga umutwe nkabipinga? Uri kubona ingufu nafunze yose? Akirafunga. Ubu ni itabi riba riri kukongoza ukumva ko ntakugira inama. Ntabwo uri kumva kunyongoza. ko Ntabwo uri kunyongoza. Reba ukuntu Ahubwo kubimbwira abantu bakuru bivunagura, abantu nkamwe mushobora kuba mukuriye ubusa, nkamwe mushobora kuba mutumva abantu Nuko. bababwiye, sibyo? Ariko hari ibintu byinshi tuganira, hari ibintu tuzanyeho byinshi. Gusa Abantu Manzi, bantu bose baba muzanye hano abantu bose kugira ngo batazi. tuganire ureke ibintu by'itabi. Nyine ibintu None umva ibintu by'itabi. uri kuzana byo hirya Nawe no reka hino. guca inyuma abakobwa b'abantu, reka kugenda ufata utwobwa tw'abantu, dutenda dufata ibintu byose by'imyanda byose utera. Wabuze umukobwa mungana muri mu rungano waza ugakora ubukwe, utabuze amafaranga yo gukora Ariko ubukwe, Manzi. Ukadutumira turasuka kwambarira, Ariko Manzi. ugakora famille nk'abandi bose mungana. Uzirukanga mu makosi kugeza ryari? So tugendane gake gake, ndeka ngende mu byo nshaka. Ibyo bintu ni Ibanga mbere ryawe ndifitiye. Uretse ibintu ni ubwo nindeka gufata abakobwa ku ngufu, nawe uzareka itabi? Ntabwo turi gukompe ibyo umuryo wagenderamo siwo nanjye nagenderamo. So guma mu byo ukora bikuryoheye, nanjye ugomeze kuri side yanjye. Ubwo So, noneho reka mfate icyemezo mbwire papa wawe na mama wawe ko usigaye unywa urumogi noneho. Ngo nkubwize ukuri, sorry, sorry, sorry mo gato. Yego, uri ku gipangu, kanze n'umura umwe, kanze mfata umwe, ariko nayo ndi kumwe. Ako Manzi, uzi ko wasaze? Ka reka amajye. Manzi, iyi telefone ntayimena. Sure. We. Sure, ushaka kumena phone yanjye? Ko ntanayimena. Ese urabizi neza ko mbitse ibanga ryawe? Irihe?